nibwo namuye ikinini, nta kinini nigeze mbona, nari ntaramu kinini, nta yindi ndwara ndarwara, mperuka kurwara umutwe muri bibiri keretse wenda inzara ariyo ndwara, ariko twese tukaba tuyirwara. Haleluya, haleluya, cyane haleluya. Niba rero utabira Imana ikakurinda indwara, uzajya ugerageza rubaga impande zajya yiruka ihunge. Amen. Imana yacu izaduha naguye amarira twarize uruturi ruzabaho, umubabaro no gutaka ibyo nabyo bizashira, kuribwa ntibizabaho. Imana yacu izaduha naguye amarira twarize uruturi ruzabaho,
reka dukomere Imana amashyi menshi cyane. Patmos Choir, Imana ibahe umugisha, murakoze tugezaho ubutumwa bwiza. Amen, haleluya cyane, haleluya. Ese ntabwo mwishimye? Haleluya cyane, haleluya. Hari umuntu Imana yagiriye neza muri aya masengesho, cyangwa se muri iki cyumweru, cyangwa se uyu munsi, watambuka ashima Imana. Umuntu Imana yagiriye neza, reka bihuse baze bashima Imana, uwo Imana yagiriye neza. Haleluya. Nge nashima Imana ntabwo narangiza. Muri aya masengesho nahuriyemo n'ibikomeye byinshi, aho numva ntabivuga ngo mbirangize. Murambabarira. Mu minsi 22 rero, mu rugo bantumye ahantu gufata ikaziye y'amavide ya fanta. Twari dufite ikirori cyafite umwisengerezo ushaka gukoresha ubukwe. Mageze nsanga abantu ntibahari, nsanga umukozi ni umurundi kandi ni umusore. Arambwira ati ngo nishyikire. Ninjira mu nzu. Ninjiye mu nzu arasohoka kubitamo urufunguzo. Ajya kwiremba kubitamo urufunguzo. Ajya kuruwa mu kigara kubitamo urufunguzo. Araza arakingura asanga imbere. Aravuga ngo warahagiye gukora ikibi, ngo bamujyane muri polisi, ngo bahite bamurangiza.
ndamubwira ati wataye ikibi ugasingira icyiza, none se urashaka kunyica? Ati ngenda akora ikibi banjyane kuri polisi bandangize. Ndamubwira ntawe kujyana muri polisi, umugabo wanjye niwe uza akakurangiriza hano. Ninje hano abantu bareba, umugabo wanjye niwe ukurangiriza. Ati warahingiye gukora ikibi, nese uri umuyisilamu? Ati ndi umuyisilamu. Ndamubwira ntusenga Muhammad wapfuye agahambwa, ninjye nsenga Yesu wapfuye ku munsi wa gatatu akazuka, ubu imva yirarangaye, ubu ni muzima, hikebukari ya munguni, none ugiye kukurangiriza ahangaha. Umuyisilamu yari yarize amarira agahanga yagakambije, mbona arakeye agenda aca buhoro, ndakomeza mubwira Imana. Bigeze aho aratsindwa, afata urufunguzo arankingurira, ndataha. Arankurikirana angeza mu rugo iyo ntaha. Ndavuga ati Imana ushimwe, uhabwe icyubahiro. Arakomeza aratitiriza mu rugo, bakambwira ngo yaje kundeba, aza kundeba abaza ngo mbese mbifite umugabo ngo cyangwa ntawe mfite. Ubwo ndashima Imana ko nagiye nzahana nawe akaza kanshaka kambura. Nuko umuyisilamu agenda uko, nanjye uko, mumpere Imana icyubahiro. Haleluya. Ndashima Imana ko ikendenze, ndashima Imana ko yabanye nanjye. Nayo ni intambara nyinshi zaziguye umutima wanjye kugeza umunsi nzi ko ntazongera kwishima, ariko ubu ndi muzima, ndahumeka neza, ndanezerewe mu mutima. Muri aya masengesho mfite ibyifuzo bitatu. Cya mbere ngomba gusengera umuryango wanjye ko benshi ni abisilamu. Cya kabiri hari undi muvandimwe ashaka kujya muri Amerika, yaragiye kwa kane. Mu muryango, muri famiye, umwe yakiriye agakiza, mukuru wanjye, ariko abandi bo nyine turacyakomeje gusenga. Ikindi cya gatatu nasengeraga, nashakaga ko mukazi nzamurwa, mwongererwa umushahara. Kwa gatanu hashize, ubwo umushumba yatubwiraga ngo ni iminsi 6 ngo tuzabona igitangaza, narazamuwe. Ikintu cyanshimishije cyane kurenza ibindi, mfite musaza wanjye kubera ko ari umuyisilamu, ntago yankundaga n'umunsi wa rimwe. Igihe cyose yahoraga mbona nyine ko tudahuje, kandi koko nitwe duje kuko nitosenga Imana imwe. Yaraje arambwira ngo wowe uzaba imbwa. Nibaza ukuntu umuntu w'umukobwa azaba imbwa bikanyobera. Ndabwo ntigiye ntabwo nzaba imbwa kuko ndi umukobwa, cyangwa se mba ndi umuhungu wenda Imana yanyu yari kuntera humuriza, ntayo kuko ndi umukobwa ntabwo byakunda. Ikintu cyanshimishije ni uko ubu dukora hamwe. Iyo nsohotse nawe agasohoka, mpita mubwira nti wabonye ko Imana nsenga ariyo? Araceceka akanyihora, ariko mba nzi ko yabyumvise, kandi igihe cyose nzaguma mbimubwira kuzageza ubwo azabona ko Imana ye nta kigenda, akayoboka iyacu. Ari amasengesho mami ajya asenga, ndayakurikirana cyane kandi ajya mfasha. Nkeka ko yatumye mukuru wanjye ahinduka kuko yaje gusenga, aramukunda. Ntago yagarutse n'ahari yasubiyeyo, ariko nzi neza yuko aho ari nzakomeza kumusengera kandi azaguma mu gakiza. Ndamashimiye mwebwe mwabanye nanjye mukansengera mu bihe byose nari ndimo. Ubwo nabwaga abadiyakoni baramfashije bakamba hafi. Mwarakoze, Imana yo mwijuru ibahe umugisha. Ntacyo mfite nabaha cyangwa ngo ukundi ko nabashimira, gusa mu rugendo rwose tuzakomeza dufatanye gusenga. Imana ibahe umugisha. Abari muhaguruke dushima Imana. Haleluya. Ndongera gushima Imana cyane. Murabona turi abantu bakuze, ariko twongeye tuba abana tuvuka bwa kabiri. Mumbere Imana amashyi. Ndashima Imana cyane ko yagendanye natwe, byanagenze neza. Imana yatweretse ukuboko kwayo. Imana yumve ko tuyishimiye. Haleluya. Ndashima Imana cyane n'umunezero mu mutima wanjye, sinabona uko nabivuga, ariko mumbere Imana amashyi ya sipensiyali. Neza muri iyi minsi 6 itambutse,
ubwo umushumba dusengeraga turi abantu 7 avuga ngo Imana itwishyuriye amadeni abatagira y'amazu y'ubukode. Imana yarabikoze muri kino cyumweru, yanyishyuriye ideni ry'amezi nari maze, kandi yongera kunyimura impano izu nziza. Ubu rwose ndashima Imana ko Imana yangiriye neza. Imana icyubahiro. Haleluya. Ndashimira Imana kuko nabashije kuboneka muri aya masengesho. Kuyabonekamo hari ibyabaye nk'ibihagarara, nasabyaga bushya ko kugira ngo mbe naboneka bitewe n'uko nari nabonye umukozi w'Imana kuri televiziyo. Numva nkunze ibihe by'ahangaha ko nari narigeze kubibona Patmos Nyabugogo. Nasabyaga bushya ko nakoraga ngo nzaboneke muri aya masengesho ntibyakunda, ariko Imana yari ifite umugambi wo kugira ngo nzahagere kandi nkorere ibitangaza nk'uko ndi kugenda mbibona. Ubwo rero mu kazi byabaye ngombwa ko mpagara, ariko bidatewe n'aya masengesho, ahubwo nagiranye ikibazo n'umukoresha musabye n'imbabazi arazinyima, biba ngombwa nyine ko ansezerera. Hanyuma ubuzima ndimo bunyemera kuba naboneka ahangaha mu mugoroba nk'uyu nguyu, n'ibindi niringiye kwizabikora, kandi n'ubugingo nzi ko igenda ibubohora, kuko aricyo cya mbere, n'ubuzima ibasha kububohora. Nkaba nshimye Imana rero kuko ndi kugenda nyibona kurenza uko nayumvishe cyangwa nayibwiwe. Imana ihabwe icyubahiro. Nanjye ndashima Imana, si ukuvuga ko ntari kuzashima, ndabifite ko nzashima. Nanjye Imana muri aya masengesho yamuhayemo akazi, nari maze iminsi myinshi nkayisaba, ariko ukuvuga ngo n'ubundi nzashima birambuye. Ariko Imana yampaye akazi, abantu nari maze iminsi ndepoje nanahibagiwe kera, ariko mbona barampamagaye akazi keza. Mu by'ukuri ni byinshi nzayishima, by'umwihariko nuko nyine avuze abantu babonyemo akazi numva nkwiye kwivuga, ariko nzategura ishimwe by'umwihariko. Umpere Imana icyubahiro. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Ndayishimiye koko hari ibyo yakoze ku buzima bwanjye, byari bigoye, sinari nzi ko nabona akazi. Ndashima Imana ko mama yari afite ikibazo, nkajya nsenga nkavuga nti Imana nugira icyo ukora nzahagara imbere y'iteraniro ngo ushime. Ndashima Imana ko yampaye akazi. Imana ndagushimye, wankuye ahantu hari hakomeye. Nshimye Imana ko nari nabuze amafaranga yo kwishyura inzu, Imana ikanyishyurira. Hari byinshi nashima Imana, ariko Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Pfukamye imbere y'iteraniro nyihaye icyubahiro. Nshima Imana ko ku itariki 6 z'ukwezi kwa munani nagize ikibazo cy'uburwayi mu kazi, ndataha njya kwa muganga ngura ibinini muri farumasi, ibinini byanga kunkiza. Mara ibyumweru 2 ntarajya mu kazi, mfata icyemezo cyo kujya iwacu, ndwarira mu rugo iwacu ni Rusizi, barambwira ngo barandoze. Ndagenda njya kugura ibinini, imiti ya Kinyarwanda, ariko nyine nta hantu babisuzuma, ndakira ndagaruka. Naje ari kwa 4, kwa 5 nirirwa mfura, kwa 6 mvuga ati nzajya mu kazi. Ngiye mu kazi mu gitondo mbyutse ngeze mu muryango, amaguru aba yanze kugenda, nsubira mu nzu ndaryama. Maze kuryama urabyuka ku cyumweru njya mu kazi, ntera nk'intambwe 300. Ngeze mu nzira noneho biba biranze neza, no gusubira inyuma ngere mu rugo biranga. Noneho ubwo ngubwo mpamagara umukobwa tubana mu gipangu, namubwira ati gera mpamagara umuhungu tubana anzanira amafaranga ntege moto ngere mu kazi. Ubwo ngubwo muri ako kanya baraje baranterura banjyana mu rugo. Bamaze kunjyana mu rugo, umuhungu usengera Imana arambwira ati hano hirya Patmos abantu basenga, ngwino tujye gusenga. Ubwo ndaza ndasenga hano ari ku cyumweru, barambwira ati ntabwo dusengera abarwayi. Bansubiye mu rugo. Hano kuri Apakope, ariko sinabashaga kuhagera, nategaga moto, nagera ku muhanda bakaza bakangeza mu rugo. Muri ako kanya mpamagaye marume wanjye utuye Kagugu, arambwira ati ngwino tugusengere turebe ko wakira. Ubwo ibintu byari byamfatiye mwene hano bindiramo mwimbere ntabasha gutambuka. Ubwo ntego umumotari batuye ku muhanda, ariko namubwira ati banzu ngeze mu rugo kuko ntabwo nahimanura. Muri ako kanya baransengera, ariko nsaba Imana ati Imana ninkiza
nanjye nzahita nkizwa. Kubwo kuri ako kanya kubona umuntu w'umusore ngiye baranteruye banjyana ku muhanda, mbona abana bose banzi babona banteruye, ndavuga ati ibi ni ibiki koko, Imana nimbabarira ngakira nanjye nzakizwa. Nibwo bambwira ati va ku Muhima wuje Kagugu tuzaza tugusengera buke buke kuko ari abarokore. Nkaba ibyumweru 2, icyumweru cya gatatu numva ndi koroherwa, norohewe mandaje ngo nsubire mu kazi, nubone ndongera ndarwara, maze kurwara amaguru nsubirayo, hano birakira bijyamo hano. None ndavuga ati Mana koko wambabariye, niba ari cyana gukore basi ukankura ku isi. Ubwo ku itariki 3 z'ukwa 9 nibwo navuze ati koko ntijyane sehashika, nta n'umuntu ubizi, wenda bamvure nibashaka bamfungireyo nabuze aho kwishyura. Ariko Imana irambwira ati hoya. Ubwo nasanze masenge wanjye bakemisagara, arambwira ati genda ugure ibinini cyangwa se ujye kwisuzumisha. Ndavuga ati byose kamanze mbireke manze njye gusenga, mansubira Kagugu. Maze usubira Kagugu baransengera, hari umuhungu bayo arambwira ati uzajye Patimusi, haba umupasiteri azagusengera kandi azakubwira n'aho byaturutse. Nageze hano ku munsi wa 46, sinigeze nyasiba n'umunsi n'umwe. Ubwo ninorohewe mbasha noneho kugera mu kazi. Nageze mu kazi ku itariki 21 z'ukwezi kwa 10, urumva n'amezi 2 nsanga akazi kanya ntibaragatanga. Mwampera Imana icyubahiro. Muri ako kanya nibwo navuze ati reka nanjye nemere nkizwe, nzajya nshima Imana kuko ibyo inkoreye muri ubu burwayi ni birebire. Ubwo ngeze mu kazi urumva nayo maze igihe ntagira ute ntagenda, amaguru nabwo abyimbye na silipa zikajya zanga kugira ute kunjyamo. Ubwo naje hano ari kwa 4 mvuye gushaka imiti Kagugu, nsanga bari gusengera abarwayi. Ya miti ndavuga ati reka mbe nyiretse kuyibaye, bambwiye nyiteke nye nsiga ku maguru. Ngeze hano barambwira ati abafite imiti bose bari nibashaka bagende bayishyire hamwe. Ndavuga ati mu kwizera kw'Imana nanjye nzakira. Ubwo ngubwo ndashima Imana ko nakiza amaguru yanjye, ariko Imana imbabarire ibi byose nakoze sinzongera kujya mu ngeso mbi zose. Imana imbabarire muyimbere icyubahiro. Nanjye mpagaze imbere y'iteraniro nshima Imana. Kuwa 6 w'icyumweru cyashize Imana yankoreye igitangaza. Ubwo nari ndi hano mu materaniro n'umutwara ari mu kazi, abajura baraza bica urugi binjira mu nzu bariba, batwara ibyo bari bashoboye. Ndashima Imana ko bansigiye imyenda yo kwambara. Ikindi nshimira Imana, abapatimusi barabizi ko ntajya numvikana n'umuryango wanjye. Ndashima Imana ko ubu ngubu uyu munsi navuganye n'umuryango wanjye kuri telefone. Ikindi gitangaza naboneye muri ano masengesho, umuryango w'umutware wanjye nawe muri iki cyumweru barimo baramuhamagara bakamuvugisha. mu mbere Imana icyubahiro. Ndashima Imana, nshima Imana ko ngihumeka. Ikindi nshimye Imana, nishimiye ko akazi nkora nubwo gasusuguritse ariko nanjye hari ikintu yongeyeho. Ikindi nshimye Imana, nishimiye ko yongeye kundinda bwa 2. Hari ukuntu mu mayereko yanyeretse mu muryango wanjye hari umuntu ugiye kwitaba Imana. Nafashe igihe ndasenga ndabisengera, ariko shimye Imana ko nta nkuru mbi nigeze numva. mu mbere Imana icyubahiro. babwire icyo turi bukore. Birashoboka ko utabashije gutambuka hano gushima Imana, ariko ufite nawe ibyo washima Imana. Tugiye gushima Imana mu isengesho. Reka nsabe mama Mchungaji atambuke adufashe mu gushima Imana, ndetse tuyiragiza n'ibindi biri imbere kugira ngo Imana izakore. Ndabizi neza ko Imana ikora yumva isengesho ryacu. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Mana yacu nyakubahwa mutware, wowe utareba nk'abantu, wowe utavuga nk'abo kandi udakora nk'abo, izina ryawe nirihimbazwe. Bwoko bwawe turi imbere y'amaso yawe, turagushima.
uyu ni umunsi wa 76 turi imbere y'ubwiza bwawe. Wabanye natwe tugitangira, ugezanyije natwe ku musozo. Cyo ni ikintu cya mbere tugushimiye. Watugiriye neza Mana, izina ryawe nirihimbazwe. Waraturengeye, watubereye ku rugamba, wadukuriyeho ibyari inzitizi. Tuzamuye amajwi yacu tugushima. Namajije kumenya neza ko utajya uteranyiriza ubwoko bwawe ubusa, bityo rero tugushimiye abo wahaye agakiza muri aya masengesho, cyane cyane ko wita ku bugingo kuruta imibiri. Izina ryawe nirihimbazwe. Tugushimiye abakobwa wabatije mu mazi menshi, ukemera ko bagera ikirenge mu cya Kristo. Turabigushimiye abagabo washoboje, abasore washoboje, ababyeyi washoboje. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Wereye mwiza ubugingo bw'abagushaka n'ubw'abagutegereje. Ubundi misiyo yakuzanye mu isi ni ugushaka no gukiza icyari cyazimiye. Izina ryawe nirihimbazwe. Kandi urashaka ko abantu bose bava mu byaha bakamenya ko ari wowe Kristo wenyine, bakagukunda bakagukurikira. Turagushimye Mana. Muririmbyi yuzuye umwuka wera, aririmba aravuga ngo naho ibindi byose wabireka ukaduhindura ibikoresho byawe, ukazaduha n'iherezo ryiza ntacyo. Ariko tukiri aho, tugushimiye abo wahaye akazi, tugushimiye abo wagaburiye, tugushimiye abo wishyuriye amazu, tugushimiye abo wishyuriye amadeni. Izina ryawe nirihimbazwe. Benshi bararwaye urabakiza, benshi bahuye n'intambara urabarwanirira. Shitani yadufasheho ijambo, mwambura ijambo. Ikuzimu bahagurutse kuturwanya, nawe wahagurukiye kuturwanirira. Wabanye n'umushumba wacu mu rugendo, uramurinda aragenda aragaruka. Twavuga byinshi bikomeye wakoze. Wabanye n'abarwayi bacu Mana, barwariye mu bitaro bitandukanye, bavamo bari amahoro. Izina ryawe nirihimbazwe. Wabanye n'ababyeyi, Shitani yabasabye Mana yacu ubakingira ikibaba, bazimu n'abadayimoni babura ubugingo bwabo. Turagushimye. Tugushimiye ko uri umwami mwiza w'amahoro. Si ubundi twabona hehe umwami udutwara nkawe. Uri umutwaro udatwaza igitugu, uri umwungeri utaragirira ibihembo. Wowe ntujya uragira ngo uzimize. Ikindi nakubonyeho n'urobanura ku butoni. Mu mahanga yose ukubaha, agakora ibyo gukiranuka uramwemera. Tugushimiye ko uri imfura nziza Mana we. Bamwe birata amoko, bandi birata amadini, bandi birata uturere, bandi birata impano, ariko twebwe tuzirata ko tugufiteho Imana yakubaho umutabazi. Hahirwa uwaguhungiyeho, kuko nta n'umwe wigeze aguhungiraho ngo umwirukane. Nongeye kwibuka ko uri inshuti yacu nziza, uri inshuti yacu ya bugufi. Ayiwe, aho abavandimwe babuze warahabonetse, aho imiryango yabuze warahabonetse, aho abagabo babuze warahabonetse, aho inshuti zabuze warahabonetse, aho abo dusengana babuze warahabonetse. Watubereye Imana, uri umugabo mwiza, uri inyangamugayo, uri imfura. Mana we, tukuvuge gute? Tugutangire hehe? Tuguherukire hehe? Reka tugukomere mu mashyi kuko uri umwami. Babyeyi, tukuvugirize impundu. Cyubahiro n'ubutware no gupfukamirwa n'ibibi byawe, kuko uri papa mwiza. Turagushimye mu izina ry'umukunzi wacu Yesu Kristo, amen. Reka dukomere Imana amashyi menshi cyane. Kandi mu gitondo twaba tugeze aha saa 2. Munyemere muzinduke saa 2 tube turaha, kugira ngo saa 8 tuzaba dushoje amateraniro yacu. Cyane cyane ko umunsi w'ejo tuzakora gonginike, tuzakora amateraniro nk'uko musanzwe mubizi, ariko dusoze saa 8 byose, kandi bizaba byagiyemo pe. Ko mutavuga ngo yego? Amen. Sawa. Saa 8 ni ukuba dutashe tugiye gufungura, abamaze iminsi tudafungura. Ndashaka kumenya umuntu wasenze iminsi 76 turaha. Ahaguruka. 76 so tugeze se udasiba. Umwe, babiri, batatu, bane, batanu. Uri inyuma arahagurutse. 7, 8, 9. Mumuruze ejo bwo waraho hari se?
mumoreze ejo warasenze uriya muntu wambaye ibitenge yarasenze simumoreze ejo warasenze sha iryo ni igeni riguhagurukije sha ica mwimana mwebwe ejo muzaze mwambaye neza kuko na shukuru ntabwo yigeze usiba n'umunsi n'umwe none se ko wicaye nturara uroto wakira zahabu cyangwa amamiliyoni ni igihembo Imana izaguha ejo wowe icyo upfa no gusiga amazina yawe kandi nimba umwana w'umuntu aguhembye ijuru rigukubira ibirenze ibyo wibwiye mwicare mu kubaho kw'Imana ariko mami nta munsi yasibye warasibye bazashima Imana ibaho umugisha protokoli irenza saa 2 itaragera ubwo uza protokora nyuma y'iminsi 77 mbese umukristo urenga icyo gihe araba afite sinzi ko nabyita ariko ni byiza ko muzinduka umunsi w'ejo dufite abahanzi bazwi bagera kuri 4 uwa mbere ni Nelson Mucyo Hamas Nelson Mucyo wa kabiri ajya uriya ubaje ninde yitwa Bosco aririmba iyihe yiririmbe twumve iyo yigeze kuririmba oya vokali tu ibyo nunze n'ibyawe ejo ariko kucyo umuntu anezerwa mukajya guhengereza emotion z'umuntu ku giti cye ko mbona muri gutekereza ubuyuzi bino wenda ushireho 3 ugiye kubyandika ntibyakwiraho kuko baraguhaga mu ruso gatoya cyane umuntu udafite fanta ya coca ninde ngazamura ikiganza aho ndiho ndoroherwa Imana ishimwe wagiye kwa muganga haguruka tuganire mbere yuko uzanga wowe wagiye kwa muganga bagupima amaraso ufite impapuro zemeza ko warwaye sida nyine barayemeza ndashaka uzajya kwa muganga nzagusengera muri kiriya cyumweru ari kuwa 4 cyangwa kuwa 5 nyuma yaho nzakubwira icyo Imana izambwira n'igihe uzagera kwa muganga bazagupima bazasanga nta iri mu maraso yawe amen mwakoze mbihanuye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen iya mena bigaragara ko nta mufite uramuka amen cyane haleluya ndatangira gusenga ariko munzaniye koka batazifite nimwagende mukakagura hanze kandi nzi ko ari Imana igiye gukora ku buzima bwawe fata Bibiliya dusome mu gitabo cya Nahumu igice cyaho cya 2 umurongo wa 1 wa 2 ndetse n'uwa 3 Nahumu nk'icyubahiro cya Isirayeli kuko abanyazi basahuye bagakora amashami y'inzabibu zabo 2 uvunagura azamukira imbere yawe komera ku gihome rindi nzira kenyera ukomeze iyongeremo imbaraga y'ubutwari murongo waho wa nyuma tugiye guhera cyangwa se kurangirizaho aravuga ngo dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro Yuda we komeza ibirori byawe byera higura imihigo yawe kuko umunyabibu atazongera kunyura iwawe yatsembweho pe amagambo sako tuganira cyane ni aya ngaya ku murongo wa 1 dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro Yuda we komeza ibirori byawe byera higura imihigo yawe kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe yatsembweho pe igihe usumva ijambo ryongeyeho ngo pe ujye umenya ko bikoretse turebe abantu babiri Imana yaba yaratsembye ikarangiza igakura ku ikarita y'isi yarangiza ikihesha icyubahiro umuntu wa mbere ni umuntu bita Herode
igihe kimwe Herode yihaye guhagarara mu mwanya w'Imana, ngaravuga kugezaho abo bakorana abayoboye bafashe ijambo baravuga ngo ntago ari Herode, ngo ni Imana ivuze. Imana irururuka imukozaho urutoki rwayo, ahita ahinduka twa dusimba tuva mu kintu cyaboze twitwa inyo, ngo babone iforme y'uko yari ameze, inyo zitembagara aho ngaho. Herode aba ararangiye. Herode wari imbere yawe iri joro kuko ari ry'ibirori, arahinduka inyo mu izina rya Yesu. Ntabwo numvise amena cyane. Abandi bantu, undi muntu nakubwira cyangwa abandi bantu ni abari bafite abana b'imfura mu gihugu cya Egiputa, bihaye guhagarika abana ba Isiraheli. Imana yababwiye ngo iyi niyo Pasika ya mbere kandi muzajya muhora mwibuka. Imana yari yateguye ibirori, Farawo ashaka kubyivangamo, ariko Imana iravuga ngo ntawe wivanga mu kirori cy'umwana wanjye. Uyu mugoroba ntawe uzivanga mu birori Imana yateguye ku buzima bwawe, ntawe uzivanga mu mashami Imana yateguye ku buzima bwawe. Niyo mpamvu Farawo n'ingabo ze Uwiteka yabahagaritse, arababwira ngo ntawe ukurikira abana banjye. Ibyagukurikiranye byose uyu munsi byirohe mu nyanja mu izina rya Yesu. Uwiteka bikunkumure mu izina rya Yesu. Nimwimereze icyo baravuga ngo haleluya. Babiri Imana yakoreye ibirori bigaragaramo umwana n'umwuka wera na Kristo Yesu. Muntu wa mbere Imana yatabaye ni umuntu bita Yobu. Nyuma y'urujyo n'ivu, nyuma y'amasazi n'ubundi buzima n'igisuzuguriro, nyuma yo kubura ubutunzi, nyuma yo gusenga Imana wenyine, nyuma yo kwikomeza ku Mana wenyine, Imana iravuga ngo Yobu, abagusuzuguye mbateje gusuzugurwa nawe. Genda uyu munsi ubarambureho ibiganza, urunamuka kandi ibyawe byose biri buboneke. Zamura ibiganza byawe, vuga ngo Mwami Yesu, umunsi wanjye w'ibirori nguhaye icyubahiro, ariko mbabariye buri muntu wese wahagurukiye kurwanya izo mbaraga zo kubabarira. Uko nzamuye ibi biganza nakira ibirori byanjye, imbaraga zo kubabarira mu izina ryawe Yesu, amen. Nuko Yobu agihaguruka gusengera ba bandi bamusuzuguye, bamukwenye, bamututse, bamubwiye ngo yakoze ibyaha, ngo umugongo urunamuka, ngo Imana imuhira kuruta ubwa mbere. Imana igarura iby'inshuro ebyiri. Abana yabuze arongera arababona, ubutunzi yabuze arongera arababona, icyubahiro yarabuze arongera arakibona. Imana ikugarurira ibyawe waranyazwe mu izina rya Yesu. Imana ikugarurira icyubahiro warabuze mu izina rya Yesu. Imana yongere iguha ijambo mu buzima bwawe bwa buri munsi, iguha ijambo muri quartier Vangamena, iguha ijambo mu gihugu, iguha ijambo mu miryango, iguha ijambo mu mahanga, iguha ijambo mu bwami bwa data, ikumvire. Haleluya. Wa kabiri, Imana yagiriye neza kandi yari yaramuvuzeho, ni umwana w'imfubyi wasirikanye gukora ku Imana. Uwo ni Esiteri, ntawe Esiteri. Bibiliya tubwira ngo nyuma y'imyanzuro yari yafatiwe Abayuda, uwo bita Hamani yasinze urumambo, yagombaga kumanika Abayuda, kandi abo Bayuda iryo tegeko n'iteka ryari ryatanzwe, cyagombaga gufata uwitwa umuyuda wese, include harimo na Esiteri wari umugore w'umwami. Ariko kuko ari Imana irebera hose icyarimwe, ikabera hose icyarimwe, igapanga umugambi wo kurimbura imigambi y'inkozi z'ibi n'abanzi n'abadayimoni, kugira ngo yihese icyubahiro, yigiye kurimbura ibyayirwanyaga, yigiye kurimbura ibyakurwanyije, nta na kimwe ibabarira. Niyo mpamvu ivuganye nanjye ngo muri iri soza ry'amasengesho ije gusoza intambara zose zari imbere yawe. Vuga amena. Basenza iminsi 3, Imana ibakururaho urupfu, abanzi babo barabambwa. Wowe usenza iminsi 77, urashaka kumbwira ko Imana itari bugutabara? None se ushaka kumbwira ko Abayuda bose basenze? Hariho abariye, hariho n'abananiwe, hariho n'abapinze.
ibyo rero ntacyo bidutwaye. Abayasenze Imana ibatabare ku bwayasenze mu izina rya Yesu. Imana ibatabare ku bw'umwe cyangwa babiri basenze amasengesho. Ikora igitangaza ku muntu wese wicaye aha. Niduhuza amina. Waba warayasenze, waba utarayasenze, Imana igutabare mu izina rya Yesu. Bibiliya tubwira ngo nuko Esiteri ajya imbere y'umwami, ngo umwami akimutunga inkoni, aravuga ngo mwamikazi cyangwa umugore w'umwami, wifuza iki? Uwo mwegeranye mubwira ngo wifuza ikiranga. Nukuri arakiguha. Umva icyo yongeyeho cya kabiri, ngo naho yaba ari umugabane wa kimwe cya kabiri cy'igihugu, ngo ndakurahiye ndawuguha. Aba aratonye. Imana iguha igikundiro, iguhe kumvirwa, iguha agaciro, iguha ijambo, ikugabiza amahanga, abakuvuye bakugarukiye, ibyari byapfuye bigaruke, imigambi y'abadayimoni burizwemo, imbaraga z'umwijima zitsindwe, ibyo Satani yagambiriye bitsindwe. Habwa umugisha mu izina rya Yesu. Nivuze ngo amina. Umva ikindi kintu cyanejeje, karangije ngo aravuga ngo erega mwami, ngo nta kindi kinzanye imbere yawe, ni ukukubwira amakuru y'umugome witwa Hamani. Ati Hamani? Uyu b'ibwami? Ati nuwo nta wundi. Yasizeho itegeko ryo kwica Abayuda, ababeshyera, kandi amateka ariho. Amina. Imana yibuka imirimo yawe. Ibiganza hejuru. Imana yibuka imirimo yawe, yibuka amaturo yawe, yibuka amasengesho, yibuka imvura, yibuka izuba, yibuka amarira, yibuka ibyiza byinshi wakoreye mu nzu yawe, yibuka uko wihannye, yibuka uko wayivugiye neza, yibuka uko wavuze umurimo w'Imana neza, yibuka uko wahamize abakozi b'Imana. Ikora igitangaza ku buzima bwawe cyihuse, ikora igitangaza cyihuse. Amina. Birangiye ngo bahabwa urwandiko Abayuda bose, ngo Abayuda bagira ububasha ku banzi babo. Wari uzi ko cyari kigufiteho ububasha, kigizeho ububasha? Agira ububasha ku bukene bwakubasaga, agira ububasha ku ndwara zakubasaga, agira gutsinda ibyakubabazaga, agira gutsinda umubabaro wose. Injira mu bubasha bw'isumba byose. Amina. Uyu muhanuzi Nahumu ajya guhanura aya magambo, bari barakubiswe. Bibiliya avuga ngo n'igihe wagukubise ni nanjye uzakoma. Hari abantu aha ngaha bakubiswe n'abantu batagombye kubakubita. Bazi ukwegere ngo witwa nde? Babiri gusa tu murebe mu maso, murebe mu maso. Ibirori bigiye gutangira. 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 Waba urwaye, waba uruzahaguruka ku maguru yawe. Uru ni ubuhanuzi bwagiza Satani. Uru ni ubuhanuzi busenga abadayimoni. Uru ni ubuhanuzi butwika abazimu. Cyane haleluya. Cyane haleluya. Ibirori byatangiye. Ndimo ndabyumva. Ndumva umurindi w'ibirori. Ndumva umurindi w'ubuteka. Ndumva imirindi y'abamarayika. Ndumva imirindi y'ubutabazi. Ndumva ubwiza bw'Imana. Ndumva iby'ubuhoro bw'Imana. Ndumva iby'ubuhoro bw'Imana. Zamuza mu biganza byawe bigira ibirori byatangiye. Ibirori byatangiye. Ibiganza biri sime wari he? Ibiganza biri he? Ibi biganza ndabibona bisasagirana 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 bisasagirana. Ibirori ku bakobwa, ibirori ku bana, ibirori by'intsinzi, ibirori by'ubutabazi.
aragutunguye, Uwiteka Imana aragutunguye, Uwiteka Imana aragutunguye. Mwongere umubwire ngo iki ni igihe cyawe, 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 iki ni igihe cyawe mama, iki ni igihe cyawe mama, iki ni igihe cyawe bakabaze, iki ni igihe cyawe se, iki ni igihe cyawe Imana. Mbariza uwo muntu ngo witwa nde? Uwo mwegeranye murebe kabisa. Muririmbire siri ize yesano fete. Muririmbire siri ize yesano fete. Fata umuntu mu kiganza gutya. Twagiye umuziki gusa murebe. Nyuma y'amasengesho ugiye gutungurwa n'igitangaza. Komeza mwene data, ugiye gutungurwa, ugiye gutungurwa mugire. Mwene data ugiye gutungurwa, Yesu agiye kugutungura, ugiye gutungurwa n'igitangaza kidasanzwe, kidasanzwe. Witeguye ibirori, umaze witeguye ibirori, ibyo Imana igiye kuguha bitumuririmbira. Mubwire ngo mwene data, ndogira ngo ndakura sa ntambara ntuzongera kuzibona. Ndakurahiye umubi yatsembyeho, ndakurahiye igihe cyawe ni iki, igihe cy'ibirori ni iki. Umubi yatsembyeho, imibiri cyose irindwi umubi yatsembyeho, umubi yatsembyeho, umubi yatsembyeho, umubi yatsembyeho, umubi yatsembyeho, umubi yatsembyeho. Ongera ngo rwose, ongera rwose, ongera rwose. Amasi y'Imana arahari. Ayo masi, ayo masi, na yawe masi.
icara nta mpungenge ntabwo katicara se kuko igihe cyawe ni iki wamuhanagura ibyo byuya wamuha akabizi ko kwitama gusa wenda abagabo n'abagore n'abasaza ndabayibanye komera Yesu amashyi menshi cyane umwami w'amahoro ugira neza ntuzongere kumpagarara imbere marayika w'Imana yabwiye umusozi wari imbere ya Zerubabeli njyewe rero sinkibona Zerubabeli ndabona Bosco n'umusozi wari umuri imbere wa musozi we wiyita iki imbere ya Bosco wa musozi we wiyita iki imbere ya Bosco wa musozi we wiyita iki imbere ya Bosco hinduka ikibaya hinduka ikibaya hinduka ikibaya pero haleluya y'intsinzi haleluya zamura ibiganza byawe haleluya vuga ngo mwami Yesu igihe cy'ibirori ku buzima bwanjye ni iki ngiki narihanganye bihagije kuko nahuye n'ibyari kundangiza ariko ububasha n'ubutware umpaye ndarangiza iki kigeragezo ndarangiza aya makuba uyu munsi ndi mu butsinzi bw'isumba byose uyu munsi ndi mu mbaraga z'amaraso Yesu Yesu ndagushimye kureba igihe gikwiye ukakigenera buri muntu wese ntabwo ndi mu gihe cy'abana ndi mu gihe cyanjye ndabizi neza kiyarisamo yanjye Satani bimenye iyi ni samudi yanjye sinitaye ku byahise nacakiye ibyanjye nacakiye imigisha yanjye nacakiye imigisha yanjye nacakiye akazi kanjye nacakiye ubutunzi bwanjye nacakiye abana banjye nacakiye umunezero wanjye nacakiye amafaranga yanjye nacakiye kubohoka nacakiye ibyiza abizeye cyane haleluya na volume 3 iya kabiri iya gatatu haleluya bye bye wa musozi we bye bye wa musozi we bye bye ubukene bye bye ubukode bye bye ubushomeri bye bye kugenda n'ibirenge bye bye imyambarire mibi bye bye igisuzuguriro ubundi mu munezero bye Satani n'abambari bawe bye Satani n'abambari wawe kuko ndi umunyamugisha imigisha yanjye yose ndayibohoze mu izina rya Yesu komera Yesu amashyi menshi cyane yireba useke ni ukuri kw'Imana umaze imyaka n'imyaka udasa iyi ni umunsi w'ibirori kweri igihe Satani yahereye abira ifuru uyu munsi ararangira vuga mwami Yesu nabimenye hari ibirori bakoze abadayimoni n'abarozi babikorera ubuzima bwanjye ko nzapfa ntateye imbere ko nzapfa ntakize ko nzapfa narongowe nanezerewe ariko nanjye Satani ndagusetse cyane nshingiye ko Abisirayeli bambutse inyanja itukura nshingiye ko Hana yabyaye nshingiye ko hari umugambi Imana ifiteho nshingiye ku ijambo ry'Imana nshingiye ku by'Imana yamvuzeho ndagusetse dayimoni n'abambari bawe ndagusetse wa karande n'abambari bawe ndagusetse wa myuka mibi we Yesu zabura koka yawe y'intsinzi Yesu ndabizi turi kumwe kandi uri muri we n'ukuri tugiye gusangira igitaramo ntabwo wategura ikirori utari butahemo ikana kigerera byarakoretse vuga ngo byarakoretse
kandi wihesheje icyubahiro igihe umupfakazi yabuze ibitabara abana be bagiye kubatwara. Birakoretse nabyumvise. Birakoretse. Nzi ko gisoma kuri iyi Coca-Cola hari abadayimoni batsinzwe, hari imyuka mibi itsinzwe, hari intsinzi idasanzwe igiye kuvugirizwa kunesha. Yesu wino dukore, korana nanjye, bana nanjye, gendana nanjye, ba muri njyewe. Yes, siko nibutse umubyeyi kwa muganga agiye kubyara, indi gatinda bamutera icyo bita teoba, cyangwa bakamutegeka kunywa koka cyangwa icyayi. Nanjye rero Mwuka Wera ayobowe n'umushumba, haleluya, mwategetse ko tunywa koka. Bivuze ngo ni ikimenyetso cya teobara cyo gutabarwa ku byo wamvuzeho. Bize biyamagara, bize bize. Yesu nakiri ibyo wavuze, mene teketeho zororero sasanenevo jamuku tangira usenge, jamuku usenge, tangira usenge, metekete seketevo magarabo sasanenevo zororero seketevo nezeside tani saseketevo binirero saketevo. La raza cultiva pas et les sans semeni tout à sa côté lili azon conti de pas et taille de cons. Benshi mu bagiye kunywa kuri iyi koka bagiye kubaho kibyari byarabose ubuzima bwabo. Hari indwara nyinshi zigiye kuvuga ku buzima bwanyu. Hari ibirori mufunzi kuzimu bari barakoze bisimbujwe n'ibirori by'abana b'Imana. Etasi ne veut pas de compte. Witeka rirahiye ngaze gukora ibirori by'abana b'Imana kuko mwamunezeza ari mu ijuru. Ninduvuze amina. Wangu Yesu, uko ngiye kunywa kuri aya maraso yawe akamanuka mu mubiri wanjye, abari kumanukira kunesha bya bindi byose. Yesu ninjiye mu birori byanjye kuko umubi yatsembaye rwose pe. Ongera pe, ongera pe. Haleluya y'ubutsinzi cyane. Amen. Icara nk'umwamikazi cyangwa umwana. Shitani yabure kuko ibirori biratangiye. Fungura koka yawe witonze kabisa. No Jesus, no no no. No Jesus, no life. Fungura gusigaye kuma nikiragira. No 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 Jesus, Jesus no. No Jesus no life. Jesus no life. Na Yesu na uzima. Na Yesu na uzima. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be with my coca. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. No, no, Jesus knows. Ibyanjye byihuta kandi ubyumve ko yari umunsi w'ibirori byanjye. Bose bazamenya ko izina ry'Uwiteka
riri hejuru ya byose. Birakoretse, birakoretse, birakoretse mu izina rya Yesu. Tuvuge ngo amena y'umuriro abazimu biyaho. Somo gakeya witonze mvuge ko ntewe bariruka sasa. Ari sida yiruka ari abazima ari diabete ari kanseri. Ariko hari abantu bafite apetirata nanjye ni mura we. Ibi ni ibirori. Ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza we. Guserebwa ni byiza. Satani yiyahuye ku buzima bwacu. Kora kiyazi na mugenzi wawe utafite icyo afite ko bisaye ikiganza nakundi. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Ibintu ni byiza. Abana mwese muzanga. Abana baza. Nundi muntu wese utabonye koka aza. Abagore kwabo mama pasteur abiteho. Abagabo kwabo nanjye mbiteho. Kuko dufite ikibindi gihagije. Ay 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 ay. Uvuga ngo ku buzima bwacu musaza. Ubuzima bwacu papa. Ku buzima bwacu papa. Abana b'abakobwa uruhande rumwe b'abahungu hari n'abantu bakuru baze baza n'ikindi kirahure. Ubuzima bwahindutse. Haleluya. Ariko ukogera mbwiti urabona nyiri waho ndi kwe. Haleluya. Bane. Zifode. Hanyuma niba urangije fatira ka gapapuro. Wagafashe niba maze kugafata rero fungura iryo cupa ryawe neza. Babakobwa na wa mwana bampaye icupa baze mbasubize icupa ryabo akazi karatanye basanga bafite urugeragezo runini. Sasa wafunguye shiramo ka gapapuro uvuga ngo Satani n'abambari bawe wasizemo ze ari abantu rero. Yesu yaravuze ngo manu wagombaga gutoragura ingana niyo uri bumare yararaga yaraboraga ntigira agaciro. Abantu rero mutazi kunywa arabose mene kose vopai ayaya nagiye mu banyamwuka kwe okay abo yananiye kuyinywa bayizane nyirangize nge tugendere rimwe yakunaniye. All right. Imana kwera umugisha mugore mwiza. Akira Simeon nakuri ntacyo uzamburana. Ndakwizera. Siramo. Azi mu biyahure kabisa. Umuhogo wawe hehe no gusara. Murangize vuba nshaka ko dushiramo karaga papuro. Ibintu ndi gukora n'ubuhanga mwami Yesu. Ibi nibyo ntakeneye kubona ku buzima bwawe. Iminsi niwe wayishizeho umenya n'ibiyikwiye. Muri uyu munsi wa Samudi nawe wari uzi ko uzanezeranwa nanjye mu gutsinda imigambi ya Satani. Uyu munsi rero nzamuye uru rwandiko nanditse ibyo ntagishaka kubona mu buzima bwawe kandi nzi kuri Imana ireba ibyo ndabyizeye. Uko nzamuye urwandiko n'iri cupa wabibonye. Hari abadayimoni bahagurutse ku buzima bwanjye bashaka gufungura imibereho yanjye. Nisobanukiwe nanjye nahagurukiye gufunga abadayimoni n'ibyo basize ku buzima bwanjye. Muri iri cupa injizamo uko mbinjizamo sinshaka kuzongera kubabona. Sinshaka kuzongera kumva amahanga n'abanyamahanga banuka. Dore uko mbinjije muri iri cupa niko mbafungiranye n'ibyanyu byose. Funga sasa, funga neza. Satani uyu munsi ndagushyingura n'ibyawe byose mu izina rya Yesu. Amen. Warangije kumufunga uvenga amena. Iya kabiri amena. Iya gatatu amena. Hallelujah.
vuga ngo Yesu ndagushimiye kuri umugabo kandi kubikoze. Iri ni ibanga ryanjye nawe. Ijuru rimenye ko ndishimye. Zamura icyubahiro cy'Imana utere haleluya eshatu z'umuriro abadayimoni biyahure. Tuvuge cyane amen. Icara mu kuboko kw'Imana. Mu masegonda 10 nguhaye wowe n'umutima wawe n'ubwenge bwawe na roho yawe, mukora icyo mushaka imbere y'Uwiteka rubi rwibutse rwasozaga aya masengesho. Komeza na masegonda 10 kora icyo ushaka imbere y'Imana. Umuntu n'imbaraga n'ufasha n'umwuka wera bijyane namwe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Shalom, mujye mu birori byanyu.